Yo ni akana kaje ari umugisha mu muryango, impundu ziravuga, abato n'abakuru banezezwa cyane n'icyo kibondo. Gusa ntibari bazi ko havutse munyamugisha mu muryango, igihugu cye ndetse n'inshuti ze. Ntibibwiraga ko kandi azagira amateka meza cyane nk'ayo afite uyu munsi wa none, nk'uko bamwe tubibona cyangwa tubyumva. Ukaba ugiye kubana nanjye Anne Nyituriki kuri channel yanyu ya Anne TV Show. Akunzwe cyane bitewe n'uko ateye, uburanga, ubwiza, umutima mwiza ndetse n'ijwi rye ryiza, aho aririmba abantu bose imitima ikanezezwa n'ijwi rye, abandi bati haleluya amen. Uwo ninde? Mbese ni muntu ki? Avuga ko akunda Imana. Mbere y'uko amenya Imana, ese yari muntu ki? Yavukiye mu gihugu cya Uganda, avuka ari umwana wa kane mu muryango w'abana 5, akaba ari umukobwa gusa muri abo bana bavukana 5. Yize muri College Dogitwe, ari naho yashoreje amashuri ye yisumbuye, akaza gukomereza i Kigali muri University ya IRK. Akaba ari umwe mu bagize Choral Ambassadors bitewe n'ijwi rye ryiza ryahogoje benshi, bitewe n'uko aririmba n'ubuhanga afite mu ijwi rye. Abakunda gukurikirana Choral Ambassadors uzamusanga ari imbere cyane. Ikiyongereye kuri ibyo kandi uzasanga ari ukunda gutera indirimbo z'iyo korali. Uwo tubabwira nta wundi ni Uwera Sanyu. Avuga ko yatangiye kuririmba muri Ambassadors akiri umwana muto cyane, aho yigaga mu mashuri ye yisumbuye. Akavuga ko yatangiye kuririmba muri iyi korali mu 2006 bitewe n'uko bazaga kuririmba aho yigaga, akagira umuhati ndetse n'ishyaka ryo kuririmba muri iyo korali, asenga asaba Imana kuzamuha kuba yaririmba muri iyo korali. Umwe mu baririmbyi twavuga ukunzwe cyane, nibavuga gukunda ubyumve neza cyane kurushaho bitewe n'ijwi rye. Ahari aho uri hose waba wibaza aho Sarah akura impano yo kuririmba, ariko avuga ko atabikura ku babyeyi be kuko batakundaga kuririmba, ahubwo akavuga ko bakundaga gusenga cyane, bikaba byaramuviriyemo umugisha, ari nako kandi adasiba kuvuga ko awukomora ku babyeyi be. Nk'uko mu buzima tugira ibintu bidushimisha cyangwa bitubabaza, Sanyu avuga ko bimwe mu byamugoye mu buzima bwe ari ukubura umubyeyi we yakundaga cyane, mama, dore ko ari we wakoraga byose, kuko avuga ko atigeze amenya papa we kuko yasinziriye akiri muto cyane, agakomezanya n'ubuzima na mama we, aho yivugira ko ari we wakoraga byose, rimwe akahaba nka papa we ndetse ubundi akongera akagaruka nka mama we. Mu by'ukuri avuga ko mama we yakoze byose yari ashoboye, akavuga ko kandi yamuhaye icyo yamusabye cyose kandi ntacyo yigeze amuburana. Akavuga ko kandi atigeze ahungabanya amarangamutima ye bitewe n'uko yabaga afite ibibazo, ariko akagerageza ndetse akirinda kubyereka abana. Avuga ko amushimira cyane kandi atazibagirwa uburere yamuhaye bwo gukurira ku birenge bya Yesu ndetse no kuba yamenya Imana akiri umwana muto cyane. Abajijwe icyo yigira kuri mama we, yavuze ko amwigiraho kuba yaragiraga kwihangana, kugira intumbero mu byo yakoraga byose ndetse n'ibyo yagendaga ahura nabyo, ariko kandi akavuga ko yari umubyeyi w'intwari ku bamubonaga ndetse n'ababanaga nawe ubuzima bwe bwa buri munsi. Nubwo kandi yari amaze kubura umubyeyi we, avuga ko kandi atari ibyo byamushenguye umutima, kuko ubwo Choral Ambassadors yakoraga impanuka ivuye kuririmba muri Tanzania 2011, nacyo ni igihe cyongeye kumukomerera kikamushengura umutima, ariko agashima Imana cyane yo yamurokoye, akaba agihumeka umwuka w'abazima. Mu rugendo umusore anyuramo cyangwa umukobwa yifuza kuba yagira umuryango, Sanyu izo nzozi nawe yarazigize, maze asaba Imana ndetse anasengera cyane umugabo bazabana, maze Imana iza kumva isengesho rye, aho Imana yamuhuje n'umusore mwiza cyane ari we Kayumba,
gusa aba mu rukundo rwabo ntirwigeze rugaragara cyane bitewe n'uburanga n'ubwiza yari afite. Abantu benshi bahoraga bibaza bafite amatsiko y'umusore uzegukana Uwera Sanyu. Bidatinze ku itariki 29 z'ukwezi kwa karindwi 2018 bakoze ubukwe bwiza cyane bubereye amaso, aho buri wese yifuzaga kubona umusore wegukanye inkingi mu ruhando rw'amajwi meza cyane ariwe Uwera Sanyu. Amahanga yose yari afite amatsiko, u Rwanda reka ntiwareba. Mu byishimo byinshi ndetse n'umunezero, Uwera Sanyu avuga ko ku munsi w'ubukwe yari ategerezanyije amatsiko yahimbiwe umugabo we indirimbo nziza cyane ndetse yakunzwe na benshi, ari nabwo bwa mbere abantu bari bumvise aririmba indirimbo ye ku giti cye. Iyo akaba ari indirimbo yitwa Mukunzi wanjye, yakunzwe n'abatari bake cyane bitewe n'amagambo yari ayigize ndetse n'ijwi ryiza ryahogoje abantu benshi ryayiririmbye. Ni umuryango ukunzwe cyane n'abatari bake cyane, aho Imana yaje kubaha umugisha ikabaha abana babiri, umumama umwe w'umugabo umwe nk'uko akunda kubivuga. Sanyu abajijwe icyo akunda kurya yavuze ko akunda ibiryo bya kinyarwanda bitarimo amavuta, aho twavuga nk'ibijumba ndetse n'imyumbati. Ariko kandi abajijwe icyo akunda kunywa yavuze ko akunda kunywa amazi, amata ndetse n'icyayi. Mu rugendo rwe rwo kuba muri korali Ambassadors, nka korali ikunzwe ku isi yose, yabajijwe indirimbo akunda y'iyo korali, asubiza ko akunda indirimbo yitwa ngo Imirimo yawe Mana iratangaje. Naho abajijwe isomo akunda cyane muri Bibiliya, yasubije ko akunda isomo rya Zaburi ya 23. Nubwo ari umubyeyi wanyuze mu nzira itoroshye y'ubuzima bwo kuba imfubyi, ariko kandi yari afite n'amatsiko yo kuzabona cyangwa kuzibona ari umumama, yaje kubazwa ikintu cyamushimishije nyuma y'ibyo byose byagiye bimubaho. Avuga ko umunsi yibaruka imfura ye byamushimishije, ndetse n'umunsi umwana amuhamagara mu izina ngo mama byaramurenze, asuka amarira hasi y'ibyishimo kubw'igitangaza n'imirimo Imana yari imukoreye. Ubwo yari ahinduriwe amateka avuye mu bukobwa akitwa umubyeyi nk'abandi bose, byaramushimishije maze yibaza icyo yakitura Imana ye, ariko aza gusanga Imana ari umukozi w'umuhanga ukomeye cyane. Sanyu ni umubyeyi w'umudivantiste w'umunsi wa karindwi, aho asengera ku itorero rya Kibagabaga, ariko kandi akaba ari umwizera w'itorero rya Remera. Uyu kandi tubabwire ko ari umukozi wa Goshen Finance Byaranze. Uwera Sanyu avuga ko akunda gusenga ndetse agakunda gusura inshuti ze, ikirenze kuri ibyo agaha umwanya umuryango we, dore ko ariyo nkingi y'ubuzima bwe bwa buri munsi.